Uganda. Uchia mfite yawe, wale masaha ya chamosi, kuri mkoro wa mwezi Julai, utia mdamiyuka yawe. Tuanezewe, tuishimie, tukwa hivyo wa wano. Atuwa mwichio, atukiri yaki, kujia kukisha hapo yao. Uganda, kuchishikia mfite kujia kutukunda mwende yango, wonje tuenemo ni usha, wonje kutiesi kambe mwende, wonje ukomeza variante mwese, wonje ukomeza mabaso kuma, Wijia utegeje mbjiji, mitima yosetele ni yaha, itegeje uwego wanariyo, awashitina wa samwa, tukaisi tukitegeje mbori yawe, turumba tunye kufoshu wanariyo, niyo mambu tusegeje mbuja kazi wawo. Uhaka zimbele itele nilo, kujia mungami kimbaraga, nungu usambu kora na nawe, usambu mkoresha, ali kujumonsi, tunakuini ya kujira mbo, uwege ukrele mwiwe, arangu na kumera karma, masi mitima yosetele ni yaha, nayo ikucire ugufi ihindisha umushitsi naryo icyubahiro cy'icyaha turamusengeye rero uyu mwanya kugira ngo umukoreshe kandi bari nawe natwe twese tuje imbere yawe twitegeye kukumva mu izina rya Yesu amen. Usomere hamwe ijambo ry'Imana yanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana mu gice cya 17. Uko wamye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi. Amen. Mwakiremeze ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Twarangije gusoma ndabizera ko twamaze kumva Bibiliya, hanyuma tugiye kuganira twanize nivuze nababwiye ko nitwa Umutanga na Claudine. Kuri banderole nabonye bananditse wo kumutanguha, ariko ntabwo ni kumutanguha. Izina ryanjye ryiza munda ni Umutanga. Umutanga na Claudine ni amazina yanjye. Naturutse mu itorero ry'akarere rya Muhanga, paruwase ni Gahogo, umudugudu ni Gahogo, urwego rw'amajyepfo, niho naje mu Rwanda, isa duhana umugisha. Nabibwiye abayobozi b'umudugudu ndababwira ko nzaba ndi hano uyu munsi, hanyuma rero bampaye intarashyo barambwira ngo nzasuhuze itorero ry'Imana. Turabizi neza ko umushumba wacu yimukira aha ngaha yahoze ari nka Shadaraki, kandi mpaheruka ahari twazanye na korali Ebenezeri yo mu Vumera. Ubwo naherukaga aha ngaha ariko mwakiriza amaje Imana ibahe umugisha kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, ariko umfashe duhaguruke n'abandi bataririmbye, umfashe kuririmba indirimbo ya 22 mu ndirimbo z'agakiza. Ubwo twaririmba igitego kimwe cya mbere n'ikindi cya nyuma, uretse ko ari ngufiya dushake kuririmbe yose, hanyuma twongere twinjire mu mwuka cyangwa mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Abaririmbyi mumfashe muzamure, kubera ko njyewe kuririmba ntabaye nkitorotse mu kubwiriza. Nabaye nkitorotse kuririmba nza kubwiriza. Mumfashe rero muzamure tuyiririmbane, hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana. Yeah.
ariko kandi itanoroshye ariko iraryoshye. Ijambo numva nahisemo harimo amagambo menshi nk'uko umushumba yabivuze, harimo amagambo y'abanyabwenge, harimo amagambo yo kurabagirana, harimo kwakanga inyenyeri, ariko numva umutima wanjye hamwe n'Umwuka Wera. Umwuka Wera yaranyoboye ku ijambo rivuga ngo abahinduriye abandi kuba abakira. Everybody.
ashaka ko tuza kuganira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Navuga ni mu haleluya. Amen. Ndagira ngo tuze kubyumva neza iki ijambo cy'Imana ritubwiye. Kubera iki Yesu yaje gufunda itorero mu gihusha. Iyo dusome mu byakozwe n'intumwa 17, niho Bibiliya itubwira ko Abisiraheli byari itorero ryo mu mutara, ariko ntibigeze bitwa itorero. Bari ubwoko bw'Imana, bari abana b'Imana, byari ishyanga ryera, ubwo amazina bitwaga, kandi imbere y'Imana, Imana yavuganaga, Imana yakoranaga, ariko bitwaga ishyanga ryera, bitwaga Imana, bitwaga abana b'Imana, bitwaga abantu b'Imana, ariko Yesu birarenga, Yesu birarenga, aza gufunda itorero bundi bushyashya. Kubera iki? Kubera iki? Mwibuke mu byahise mu bice bitanu igihe Yohana yagiye, yari hehe? Muracyahari? Yari mu Iyerekwa. Yohana arimo kwerekwa Imana yatugendereye, kadukura ahantu twari turi, Yohana yararebaga,
Kwenye. Ina neshe. Hallelujah. Ina yangu mutiango. Ina neshe. Ina mumburi chijitamo. Nira kisa. Imeni mipenye sobiri. Jaji fataj. Mano. Hallelujah. Imeni mipenye sobiri. Ariko reka mubaze
n'umutima ni muzima wari ko abaretse kuza abaretse abaretse kuza kubera icyo abaretse oya abaretse kuza abaretse kuza ariko turaririmba tukavuga umwami yesu ugaza tuzamureba utunyuru daniyeli yerekwa yareretse baravuga ngo abanyabwenge ni ukuvuga ngo hari amasaha hari abantu benshi na ntabwo barabibonye hasaba hari abantu benshi ariko bazaba bari mu cyici bazaba bari hari abanyabwenge hari abahinduriye abandi ku gukiranuka hari abazaba bakinyijwe uwo munsi nka cya gisambo cyo ku musaraba batagira imirimo bazaba bahari batanga batijwe ye mu mazi menshi ntibazaba bahari nk'uwo wahize umuntu wihariye
kwica niba kuranga umenye kugomba kugirita kubwiriza niba kuvuga amagambo umenye ko nta muntu wakuzanye kubikora ninde bari kuzanye aba muntu wavuze ngo uwapfuye kuza apfa akamusubira ariko uyu munsi twebwe baratubwira imana ariko mu nyungu zo gukora umurimo